turabashuhuje turabashuhuje abo mu majyepfo abo mu majyaruguru ab'iburengerazuba n'ab'iburasirazuba abo mu mujyi wa Kigali ab'ibwotamasimbi abaturanyi bacu mu Burundi mu Bugande Tanzania na Congo n'ibihugu bya kure mwese turabashuhuje kuri icano yacu ya Anti Baby Regine Official turabakunda cyane namwe kandi turabizi muradukunda mukande kuri subscribe kugira ngo dutangire ikiganiro cyita kinabageraho hanyuma uyu munsi ndi n'umutumirwa yabibwira Florence Ange Mama Piti Hanyuma Hanyuma Kumusi Tufite Tufite ikiganiro Tufite ikiganiro Chiza Chiza Chiba kangurira Kuzura inzozi zawe Wari ufite inzozi Hanyuma izo nzozi zawe Nizagerwaho Inzozi ndi kuvuga Batumva Ari za zindi turota Ni Intumbero Intumbero No kuvuga ngo twese Ukuntu tuvuka tuvuka hari ukuntu twiyumva abeshi ukunda kumva iyo ari abana mubaza kuzabyereka kuketi za umusirikare za umupolisi hari n'abadatinya kuba ko bazaba ba perezida zaba pasiteri nzaba dogiteri nzaba umukanishi nza byinshi utari bya bindi uryama ukarota ugwa mu mwuka hanyuma izo nzozi ko dukura zigapfa ntituzigereho biba byagenze bite kakundi wa nukuvuga inzozi zigapfa tuvuge ukazikuza umusirikare hanyuma ukirotiruva wabaye umuganga bishatse kuvuga nukuvuga ngo ahanini ibintu tuba dutekereza ko bizatubaho sibyo bitubaho iyi ntagari byo bitubaho ari nabyo bishobora kudusunikira kunanirwa kwakira ibyo twabaye byo hanyuma ahanini cyane ugasanga wari wizeye ibitangaza wari wizeye kuzabaho uri umukire ugasanga wenda ubuzima ntibugenze neza urakenye ariko bikababaza cyane iyo hari abandi bantu babigize mu ruhare wowe uri umukobwa uri umwana mutoya w'umukobwa wumva ko uzaba iki njye nakundaga mu nzozi zanjye numvaga nzaba mwarimu numvaga tica umuganga n'umusirikare icyo gihe byari bigezweho oya ntagari ko byari bigezweho ni kwa kuntu umwana ahubwo ubwarimu bwari bugezweho bwagezweho bwari bugezweho icyo gihe twese twasabye kuba abarimu titi sindabyuka ko niga turongo binasabye titi sinicumbi yego abantu bose baba bifuza numva ko nzaba n'umusirikare nkumva ko nzaba n'umuganga ibyo niko ari bitatu hanyuma byagenze bite bo yewe nemera inzozi ndanazemera habaho kuzigira akabona kuzikabya bijya bibaho ariko mu bintu byose nemera destiny ko icyo uzaba cyo hari undi muntu uba ugifite mu biganza bo cyo uzaba cyo ni imana ibi bifite mu biganza ariko bitabujije ko hari ukuntu bavuga ngo omne propose die dispose yes omne propose die dispose umuntu kose ukuntu mbivuga mu kinyarwanda biroroshye icyo umuntu apanga si cyo aba cyo oya umuntu arapanga imana igashyira mu bikorwa yes hanyuma abakobwa kenshi bakura iyo ari abana batoye baba bafite inzozi ariko akenshi zigapfa kimwe n'uko abahungu zishobora gupfa ibintu ntekerezaho cyane bituma abantu bagomba gukurikirana inzozi zabo iyo uri umukobwa wowe uvuka cyangwa uri umusore ariko cyane cyane abakobwa hari ukuntu baba batekereza icyo bazaba cyo wemera ko hari umuntu uza mu buzima bwawe agahindura inzozi zawe mbo haruza akazihindura ariko hari n'uza akazikomeza ntabwo bose bazihindura yego haruza akazi ari mbese akazi bamufatanya bikorwa wa shitani kavuge gutyo yego tuvuge nk'abahungu mutera abakobwa inda yego murabafatanya bikorwa basotora
yego eh ako kanu ariko ako kanu uka harukuntu bagategura urabona abahungu nje mbafata nk'abantu bafite ubwenge buhambaye we niba yarapanze kuzaba docteur ariga cyane ariga akageza ku rwego rwo kuba docteur hanyuma yagiye kurambagiza hari gihe ajya kurambagiza wa muntu utari wagera no kunzozi zo kurangiza kaminuza ariko bibaha cyeya hanyuma wa mukobwa agahita tinzozi se aka kumushaka ari umuganga ko abonye umuntu uri umudoktere bo aho ngaho abakobwa na sana kwakibura cyangwa se nka sana bagira inama kugira ngo bazagere ku ntumbero zabo kunzozi zabo nibonye umuntu wenda akaza kurangwa gisabe ndagurugero ari docteur ni byiza ariko se ni umugisha vuga uti ugomba kugira docteur ni urugero twafashe e nuryo twafashe abantu nibaze kumva ko twateye amabuye ba docteur yes urugero twafashe kuko ni umuntu nyine twabayeho no wo kubaha bo niba umuntu aje kukurambagiza ukabona ari kuri level yo hejuru na ugomba kuvuga uti ya nange ese ngewe ngewe ndi ku rundi rwego eh ngomba kumuzamukiraho nange kugira ngo nzakabye sanzu sanje niba warufite inzozi nayo zo kuzaba docteur ko ati okay mbonye wa muntu uribuze ku kunsunika kuzamuka kuri escalier kugira ngo ngere kuri sanzu zanje nge ndumva ariko nabitekereza ariko noneho abantu baza kwica inzozi z'abandi ntago wabivuze ko kandi nabyo nari wabirubikomojeho nta nubwo nari kubicaho ako kantu kuko kajya kabaho ugasanga umuntu kwa kundi inzozi zawe wari uzifite umuntu araje hariya agutwirinda wenda yarakujeje kumuzabana bigeze hagati amaze kugutwirinda arakujuje yes bo icyo nacyatse kuvuga ni urugero wenda ngize nshaka kuzaba umupolisi cyangwa umusirikare njye ntabwo ndi umusirikare ntabwo nagiye ku ikosa ariko hari amakuru mba mfiteho ntabwo burya ntamujya mu gisirikare yewe nta n'ujya mu gipolisi yewe Florence ni kuri nifite iyi nzozi ko numva nza umupolisi uko byagenda kose ndagiye mpuye n'inkonkobotsi tutana ku ibirambasha ku ngufu abantu ko gufata ku ngufu abantu muri hano muri kutureba muvuga ko gufata ku ngufu bitaba abantu babafata ku ngufu abantu rero ntabwo babizi abaganga bakobwa ngo babibunjije ku ariko hari n'abakobwa bibunze barahari bibunze barahari ariko umukobwa bibunze ngo adafite inzozi niba uzi neza ko mu gipolisi ajya umukobwa utarabyaye ntabwo uzibunza ku muhungu uzarindira zanzozi zawe ubwo kwibunza agiye kwita kwibambaza yes kwibambaza bibaho tubabuza no kwitwaza kubikora abahungu basaza bacu basaza bacu tutabakunda n'abasuhuje ubuzima bwa Yesu ariko oya mwana n'abakunda cyane biteranye eh turabakunda nabyo bidukururira ibyo bintu itura n'abakunda urebye nk'ukunda abahungu tubakunda ariko bakunda ariko tudukwisi y'abaparadiso abakobwa turakunda igihe kidatanda ako kantu k'ibirenge biratanda amakimwe kikajya kindi hano ariko abahungu nabo ni babakunda namwe ibirange ni mu bitambike kuko mwabitambitse ntabwo mwadufata ku ngufu ni babatera inda ni mwana gutenda mudushyire mu magwa ngo gushyire mu magwa hanyuma inzozi zanyu kugira ngo zikomeze zikomeze kuko iyo byari iwanyu ibibazo birafuka hari n'igihe umuryango kwanga ugasanga noneho nibitekerezo byawe bisubiye hasi noneho biranapfuye burundu d'abord uhituba abantu mwabyariye mu rugo muze muze ntago expire muze kumfasha kumva aka kantu kubera ukuntu sosiyete gufata igufate uhita nawe uba nkakihebe uhita wiyanga ujya ushobora no kutiyanga ariko ukaba akihebe wareba umuntu wese ukamwanga wareba umuntu wese ukumva dukomeza abantu babyariye iwawe umva ndabasuhuje njyewe mu izina rya Yesu rwose tubakomeza kandi tubabwira ko inzozi zanyu zikomeje ariko se kandi inzozi zanyu ntabwo zikomeje umva muzaba abantu bakuru ariko mumenye yuko nubwo bibagoye nubwo mwahuye n'icyo kibazo ariko ubuzima burakomeje icyo twashakaga kubabwira inzozi zanyu mwizihagarikiraho ngaho ngo nuko ngo wabyaye ngo ubwo ngubwo ngo ya gahunda wari ufite yo kuzakugeza imbere uyihagarike urabyaye yego rera ariko wongere utekereze ku buzima bwawe witangira kumva ko ubuzima burangiriye aho ngaho witangira kumva ko n'abantu bose bakuretse witangira kumva ko abantu bose bakwanze ahubwo
wowe umva ko ubuzima bwawe bukomeje nari ndi gusubuza muganga mwumva ko turi kumwe mwumva ko turi kumwe mwumva ko turi kumwe mwumva ko ntago twavuga ngo byacitse ariko mwumve ko namwe ubuzima bwanyu babukomeje intumbero yanyu intego mwari mufite inzozi mwari mufite nubwo tutazi ngo byaciye muzihe nzira kugira ngo ubyare birashoboka ko wahuye n'umuhungu akakubeshya urukundo ko azagushyira mu rugo nawe ukamukunda ukamwimariramo kandi yari ifite gahunda zindi yamara kugutenda akakubwira ati cawo mugenzi wanjye ntago ari njye utera inda njye nyine abahungu n'abana badanje akubwira ati burya rero njye nta nubwo ari njye wahaye njye nyine ati rero ubage wifashe ariko ubu ngubu hari ukuntu cyanakemutse mbere baranabyihakanaga ubu ngubu ubwo ntiwanabyihakana burundu ari ngo wenda n'umwana umuterera aho ngaho umwana afite uburenganzira bwe ariko abakobwa bagize navuga ko ari ibyago ni ibyago ntabwo ari amahirwe byo kubyarira iwanyu dushaka kubakomeza tunababwira ko inzozi zanyu mwizihagarikira aho ngaho niba binanze banashakira n'ahandi niba icyo gihe ibyo byanze uhita ushakira ahandi wakomeza kwiga nyuma yo kubyara wacuruza watera imbere mu bundi buryo kabone nubwo wahuye n'icyo kibazo gikomeye rero niba warahuye n'icyo kibazo nubwo wibwira ko hari abantu bakureba nabi iri kindi kijisho kibi ariko hari abantu babitekerezaho twese tubitekerezaho tukavuga tuti wahura n'ibyo byago turagukomeje wowe wahuye n'ibyo bibazo ukomeze inzozi zawe intumbero ze ntazihagarika yego oya njye n'ikindi nabwira abakobwa babyariye mu rugo wikumva ko ibintu byarangiye ibintu ntabwo byarangiye wikwiheba ngo ugire gute umva inama ngengeye kubagira sasa umva niba ufite umwana w'imyaka ibiri cyangwa itatu ukamvuge gutyo umva ajya ku isi wagutaye na ya sosiyete ikubona ngo kanakabyariye mu rugo isosiyete ntimayikereza wisobanukiwe kubyarira mu rugo ntago ari umwe nubwo ari ibyago ariko si uguca nk'amabere kubyarira mu rugo kandi mwa babyeyi mwe mwabyariye mu rugo mwumve ko muri abamama b'igiciro muhekeye u Rwanda abo bana ntawe uzi icyo bazaba cyo bazaba abasirikare tuboneraho kunenga abantu bazikuramo abazikuramo tuboneraho kunenga abantu bakuramo inda abajugunya abana bo ko tubibagiwe ariko bahora ushobora kumujugunya ukaherukuwe cyangwa se nitaherukuwe imana buti ariko mfite amakuru ko abantu bakuyemo inda bahora bumva amajwi y'abana barira yego kuko yumva kuko kiri n'icyaha biriya n'ibyagukururira kumva wigunze buri gihe wabona byikururiye ariko nanone tunanenga abahungu nk'abahungu mutera abakobwa inda mugatuma bazikura namwe ayo majwi bakishyura n'amafaranga uwo niyo utayishyura ubwo kugira ngo bazikuremo umuntu nagushuka wa mukobwa yo gutinya ngo yikuremo ngo tuzabantu utaha ngo ntabwo nditegura wumve ko uwo muntu aragufata nk'umwicanyi ubundi buriya utaha yazagushaka umugore nyabagire umubyeyi n'uwabyaga hanyuma we bazakuzana mwarisha imfura yanyu bagushyira mu maguru niyo banakuzana ntabwo uwa mwana uwo muzabyara ntabwo asaza ari wawo ntabwo umuntu ashaka kukubwira ngo yice umuntu babwiye ngo yice umuntu akamwica nyuma bakabana azaza abitubwire none se urambwira ngo umuntu yakubwira ngo umwana nkuteye inda umwana tumwice ngo ubukwe ngo ntabwo igihe cyari cyagera ngo ntabwo niteguye kuba umupapa hanyuma warangiza ngo uzazana uwo mukobwa utinyuka kwica umwana umuntu utagira impuhwe buriya harimo ubumuntu harimo gutunga ariko abantu babyihane njye ndabwira abahungu cyane kuko izo nda abakobwa bakuramo ntabwo baziteye ndabwira mwa bahungu bajya inama byanze uri umukobwa ukabyanga niba uwo muhungu nta muntu afite wowe ukabyanga kuki utabyanga abakobwa ntubazi bakunda agashema ku guhora ari umukobwa umeze neza abantu bakubona nk'inkumi kuko ahandi ndareba byarira mu rugo urebye ukuntu bafatwa muri sosiyete uretse ko bigomba no gucika bagira ubwoba bw'ukuntu bazafatwa akavuga ati ninda mukamubyariye mu rugo akana kayabyaye arwara bwaki baramukubita none nanjye akaba ashobora gukuramo inda
tuboneraho kubwira ababyeyi ko batagomba gutoteza abana batwaye inda mu buryo umwe cyangwa ubundi mubyeyi nibona ukoga wawe atwaye inda agize ibyago nge ndabyita ibyago kuko ntago ari umuco wo kubyarira mu rugo yego mufata umwigire Ihumure kuko ne ubwo cyane turutse ku mubyeyi ku babyeyi ku bafandimwe bahanze wese abayanze n'uwo mukobwa ariko ntago abayanze ntago abayanze kwitwa umukobwa ntago abayanze kwambara bagende bamugira ni ibyago bitwaye ntabwo abayanze kwitwa ko afite urugo rwe yesu ko afite urugo rwe mubyeyi niba ubonye umukobwa wawe bamuteye inda mube hafi na bene nyina nabo bavukana ubatoze kumukunda uwo munsi ukurushye uwo muryango Ntago twavuga kwizonda zavuyemo igihe cyabo cyo gupfa kiba cyangeze. Inshuro nyinshi bishobora kuza ari agisida bitewe n'ukuntu bagushyizemo neza ukajya mu ngembe bara mu buryo bwinshi ari wa muntu uza akakwereka ko mufitanye gahunda ni butatu ntabifata mu buryo butatu hari umuntu uzafatwa ku ngufu yego barahari hari umwana ubwo twabigeranye na wa muntu bikombine na wa mwana w'imyaka 13 14 wabandi bari anda abangabo ni cyaha gihamwe n'amategeko yes noneho hari akagushyiramo neza akakumvisha ko ari wowe wa burundu muzabana ubuziraherezo noneho wamara kumwimariramo icyo yashakaga yamara kukigeraho yanagutera akakubwira ati rero burya nta nubwo uri w'inzozi zanjye abahungu nk'abo mumeze gutyo mwihane kuko ubwami bw'imana buri hafi no ku bakobwa bakuramo izondo n'abakobwa bakuramo ariko niba abana yiguteye ikarume ubyara umwana njye nicyo mpagazeho cyane nicyo uhagazeho cyane karumbo byara umwana ikarumbo njyewe rero njyewe niba bayiguteye ukabona utazayibyara bigenze gutera wiyikuramo ariko biragoye kubyakira icyo kintu ntago ari cyo uretse no kuba ari icyaha nawe uri kwiyangiriza ubuzima aho uri gushobora biri muri risike ushobora kuzigera ubyibagirwa reka no kubyibagirwa ushobora no gupfa ushobora gukurazamo ubundi bumuganya ababyeyi ikabyangirikiramo ugasezera ku bana uretse yuko abantu babyirinde kugira ngo ya topiki yacu y'inzozi zawe ntabwo uzazigeraho ubuzima bwaragarukiyemo hagati uretse kuri none twumve ko ubuzima turimo ntabwo ari umuhanda ugororotse ni amakorosi zamuka manuka gira gutya ari nayo mpamvu tugomba kuvamo twihanga yesi niba byamanutse bakagutera inda y'ibyari wasanga umwana ubyaye ari wo mugisha wawe w'ejo wasanga asaba na minisita ashaka mu muryango wanyu akavukamo minisita hanyuma rero mukomeze gukomera ku nzozi zanyu ibicantege ntibyabura ibibazo ntibyabura amahwa mu nzira ntiyabura ibisitaza ntibyabura ariko urwane kugera ku ntego wiyemeje murakoze cyane kudukurikira mwari kumwe natwe kuri channel yacu ya Antipepereshine mukore subscribe ibiganiro byiza birabategereje muzakomeza kugira